Umuntu ugiye kumureba bamwita Noopja. Noopja Uwo mu bita Bufaransa se akajya mu Bubiligi? No, niwe wamwihamagariye ngo agenda ngo uze undebe kugira ngo nje bucece mu gikari nereke Abanyarwanda yuko ndi muzima. Ngo ariko umuntu nshaka ninde? Ni Yago. Ni Yago. Uyu nguyu ndi kureba hano ni iriya foto bakuru. Uwo ni Noopja, uwo ni Noopja rwose. Objective na purpose ngo ari Ari iki? Target niye ashaka iki? Ashaka wa mwana we Tabagwe. Amushaka ngo biyunge cyangwa arashaka ihangana? Oya, kuko uno mutipe, abatipe ni abapagasi, bro. Urumva yarababaye kubera ko amaze umwaka mu kagare kandi azi ko impamvu byatumye byose biba kugira ngo bisakuze ni ukubera ko Yago yabifitemo uruhare. Urabizi nyine, ntabwo yaza kuri Babarawo, ntabwo yakwinjira wowe. Ku kasamutwe, aha. Arabizi ko ubundi byose arabizi ko ni twebwe twabiteye. Ariko nyine ashaka Yago. Yago namubajije ati: "Uri tayari?" Arambwira ati: "Zana umuswera nyina naze." No, amushaka mu buhe buryo? Kuganira nawe, kwiyunga Nta nawe? byo kuganira sha. Umva bro, ariko ibiganiro, umwana umutipe wamara umwaka uri mu kagare ukaza mu biganiro, ibyo biganiro se ni ibihe? Nta biganiro biri hano. None iki gitipe ari nabyo nabwiye ba bakozi bo mu rugo, mukina game mutazi. Abanyarwanda bagomba kumenya ko ibi bintu hari game, hari room nyinshi cyane muri ibi bintu. Hari room ya mbere, hakaba n'room ya kabiri n'iya gatatu. Ehe, gute rero? So abantu bari muri room ya mbere ntabwo tuba dushaka kumva ibintu bibera muri room ya kabiri. Abo muri room ya kabiri ntabwo bashaka kumva ibintu bibera muri room ya gatatu. Kandi abo bapagasi bose ubona bibera muri room ya gatatu. Ariko bakadasi, urumva hari ukuntu muba muri, urumva hari ukuntu waragafashe ariko ukumva abaturanyi barasakuza cyane, ako kantu bakumva. Ndi kukumva. So ngayo nguko rero, ubwo ndakwibye akabanga, dukomeze. Ubwo ngubwo kuri uyu nguyu dupasingi. So uyu nguyu ni ikigoryi kiri aho ngaho. Uyu yararangiye, yacumise umugore, yumva yacumise umugore w'abandi, umugore we nawe yarumiwe. Urumva ari mu Birigi, ntago azi nimba, urumva noneho yavuze ngo yaguze inzu, ntago yigeze agura inzu, aracumitse nk'abandi bose. Ariko iyi ndirimbo nakoze ko nta kintu, ko nta comment wampaye? Iyihe? Yarabuze, yagiye kuriya akantu. Iyo ndirimbo turayigarura, ahubwo turi remix. Urumva? So akandi ni akahe? Iyi ngiyi, uyu nguyu tumuvuyeho bro. AI yubahe, twagiye. Mbasa njye nahari, nahari nta kibazo. Reba muri screen, ngiye ntabwo ndi kujya kure, dore. Agakuku kuko Israel Mbonyi sasa nayo ugeze kubivuga ibi bintu. Yari amakuru avuye mu cyumba cya mbere tuyashyira mu cya kabiri, barangira bati: "Reka."